Wow. Ari wowe. Niyo mpamvu Sinakubwiye ngo ujye ngukunda. utegereza nyuma, utuntu tuba duhari. Ubundi niwe Ahubwo wanjye. buriya igihe waturiye twanakuniga. Ngo shu. Twanakuniga utarasoma. Humura, wenda gusoma wikihuta cyane. Kameze ute se? Shu, kararyoshye cyane. Ni fresh cyane. Cyane. Ubu se ugira ngo hari ibintu ujya utanga bibi? Njyewe se ko najya n'umutu ninywera amazi? Shu, wagerageza nawe. Aya se Ni kandi. ukuri pe. Kereka wenda ari Ntabwo wowe usika nyine iby'umugabo ariko ukampaye. by'umugore ariko. Ngo Sure. zana nyweshe. Afazari wenda asekura ukuma gakeya wowe. Shu, urajya aho nshura ariko. None se oya, ubundi si ibyo wakagusa. Ibintu by'abahungu, umesa umwenda wagenda ugasanga yawambaye, ukaba unajyana ahantu. Rero bimeze bite? Cyane, sawa mwana. Ndabona ariko twebwe utangiye kuducafuza hakiri kare. Ubu ngubu nintwanika nuko nta n'izuba rihari, ubu ndakuzi ejo nzabyuka nsanga Ariko wambaye. urabibuka mbona koko, reka reka reka, utwo twenda twawe ntitwanambwiye ukavuga ngo uraza ngo usange ngo natwambaye. Ubu se niyo yari yiyandoje. Ahubwo wajya utera n'agapasi ko nka firigo. Si ibyo mbwiriza nyine, uzanyigisha kugira umbwiriza. Ugomba gusirimuka erega. Ugomba gusirimuka. Ahubwo se ko ndikumva nshaka kukuyobora. Ukajya ese none? Ndagiye nyine, ntayo kamaze ndebe iyi mesaje. Akumva ute se? Kararenze byadanje. Aka ni neza, ntabwo ari nka ka kandi twanyweye turi hahandi cya gihe. Mwese be kuri kumaho tabu. Yewe se sinanyweye, ntabwo wabibonye. Ngashyira nkurishe no ku kabisa. Nshaka kuzanisha n'amabiswi kweli, komeruka biswi niba umwana kweli. Ntarimo nkubwira ariko hano ndi kubona nakiye akamesaje, nta nubwo ari ingenzi ko nkakubwira. Ahubwo wowe ngiye kukuyoba, ndagaruka mu kanya nyuma Gusa ugiye y'iminota ingana. kureba wa mupera wawe se shaka? Ariko se mani, ngewe ntabwo ari we ngiye kureba. Narakuyotesha byetaze. Uranyetse. Garafu rero ubu mbeshya. Umenye ko nanjye mukurikirana cyane se. Reka reka. Cadora urukweto rwa hano. Njye ntabwo mba mbirimo neza, ahubwo hari Naribi umuntu ugiye nyine. kureba weho. Wowe Ndakubwira uze mvuye. Uze kubanguka goroba, hari ahantu nshaka kujya nanjye. Fo. Nanjye reka nzajye niga gucemba ibyana sha. Ushaka gutemba sha, uzabigwamo. Wowe se hari ibara ritari. Biravuna, biravuna kambe buyo. Naribi nyine ubanguke. Utubiswi njye mba nuheruka nyiri umwana rwose, chéri wanjye. Sha rero akabiswi, uretse nyine ko n'iwacu sosi ko dufite barumuna banjye. Yego, hari igihe batuzana tukadusangira, uretse ko nta nicyo tuba dutwaye. Nyine ni barumuna bawe, ibaza none ari nka musaza wanyu mukuru. Mbe nzajya nko kugurira nawe dusangire rwose. Numva bizaba ari danger, cyakoze wenda turi kumwe naturya nyine kugira utababara, si byose yagenda bikunda. Nanjye ndawukunda. Cyane. Ariko se shu, uwo wari warambwiye cyagiye tujya gutandukana, ubutaha uzazana gitari. Wayibonye se ko nayizanye? Ntayizanye, ariko ntabwo mperuka gitari, ntabwo mperuka yibuka nyine kuyicuranga, nicyo kibazo. Shu, wagerageza nawe. Ok, nari kagerageze ibyo ari byo mbese ku bwawe, ko byose nabikora kugira ngo ngushimishe, byose nabikora kugira ngo ngushimishe kandi ugerageze neza. Karagira bitanu yeme. Gusa izuba ry'inayakomora ryabaye ibisazi. Nanjye maje gusaza ngo ntago ayambara. N'ubundi ntihari inyuma dutuye si ubundi ko wabuze we ko njya nkuhamagara nkakubura. Nose sisiko hari fone, sisiko fone yanjye yaguye mu mazi. Ariko chéri, nawe rero utuntu twawe. Ariko buretse hanze ntekereza indirimbo ngiye kukuririmbira, chéri. Yes. Indirimbo ngiye kukuririmbira. Muhoza wanjye urayizi? Sha, ntabwo nyizi. Sha, rero uri muhoza wanjye, sibyo? Ni wowe wandutiye bose mbese nyine. Koko Niyo se? mpamvu nyine uba ubona nanze no guhitamo abandi. Ni wowe nyine nahisemo, sibyo se? Sha, nanjye ndagukunda, chéri. None Ubwo nyine turahageze tu, ariko nyine si weho nawe uba waranabuze. Reka tugende, ariko tugere no mu rugo. Hari bitwagiye twagezeyo, ubwo twamara gukora nk'iwawe. Aha se? Si, dore ngaha nyine tugezeyo tu. Ok, nahasi nose mu rugo. Wasize yombi ngo twinjire? Nta muntu uhari, ni jyenyine. Welcome, welcome kabisa. Oya pe. Sibona se ko hanashyinguye? Njye ninjira mu mageto y'abahungu gusa. Kandi vayo tugenda aho. Oya, nta mpamvu yo kwinjira mu nzu nyine. Mbese urumva niba wasize petit frère wawe, urumva nawe ngiye gukora? Oya, ntawe uhari rega, nasize kare, yaragiye, ntawe uhari. Rero reka tuzahurire ahandi, njye ntabwo nshaka kwinjira mu nzu, tuzaganirira ahandi. Ntabwo waba wavuye iriya hose uje kunsura ngo ugere hano byange. Oya, ntabwo. Ntanaguterura none. Oya, ntabwo Ntanaguterura. bishoboka. Niyo se uri kugira ngo Nabi tuzaka kandi tuzaganirira, nta kibazo. Ariko Ahubwo ntabwo ari njye ngombwa ngo sinshaka nciremo kwinjira mu imbaraga nzu. nyinshi n'iki, n'ubundi waje Oya kunsura pe, kuba ubishaka. ngukunda ntabwo bivuze ngo bivuze ninjire muri geto yawe pe. Nabi turagenda hariya hirya, nabi turagenda hariya hirya, niho tubuze kuganira. Ikibazo se ni ukuza muri geto? Ndatera agatebe hano hanze Oya, nta tuganire. kibazo, Si tuzahurira. ukuganira se? Oya, ntabwo mbishaka. Mbabarira noneho. Kenga. None se hoya, mbabarire, ntabwo none se ntabwo uragiye se? Ntabwo nshaka kwinjira, tuzatubireba. Uri kugira ngo upfukame kugira ngo unyumve? Pfukame. Nta byo kumpfukamira pe, ndagukunda ariko ntabwo nshaka kwinjira muri geto yawe. Ntacyo, kubera yuko inahangaha n'ubundi hari ahantu henshi twaganirira. Nanone nanjye ndabyumvise neza, ntabwo ari ngombwa ngo igihe cyose umuhungu aze gusura umukobwa muri geto, rimwe na rimwe bitanateguwe. Reka ahubwo tugende, hari ahantu nzi hari kanatire keza, ahantu hari kanatire keza. Hari n'akayaga, hari nk'aho N'akayaga. kwinjira mu geto yawe. Ndahazi, njya nkunda kujya kumeditirayo. Reka twigire. Muhoza wanjye wandutiye benshi, mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahora koma. Wow, chéri, ni ukuri undi niwe wa mbere. Se kutari warambwiye ko uzi kuririmba gutya? Ah, ntabwo nyine, kubera ko nari narabyibagiwe, niyo mpamvu. Sha, urabizi pe, 100%. Ariko nyine nari ndi kugira ngo ngutungure, nzakakuririmbira Cyane. nyine nagusohokanye ahantu heza Si nk'aha. wumva? Ariko wabonye ko ni ahantu Sha, ari chéri, heza, nahishimiye. hafite nature nziza n'iki. Nahishimiye cyane. Cyane. None se? Sha, inshawa nyine, uretse ko twari tuburanyeho. Sha, twatuburanye cyane nyine. Ese si ubizi nyine ko nk'uko nabikubwiye ni wowe wabiteye? Wowe numpamagara ntugire iki, kandi bazantwara. Yego, ubwo ninde wagutwara? Nose urumva umusore mwiza Chéri, nkanjye rwose utariho sinabaho. Oya se kandi. Ni ukuri. Ariko nizere ko nawe utazancika. No, ego, urumva nabikora? Urumva ubikoze? Chéri, sinabikora Cyangwa do. ubikoze. Rero hano hantu tugiye gukomeza tugere hariya hirya gakeya, urumva tuganire, hari akayaga keza, uraza kuhakunda, sibyo? Sha, nari nanagukumbuye rero kutagira. Ntabwo ni ukuri. Ni ukuri nari ngukumbuye. Ubwo ntabwo watumva bitewe n'ukuntu nari ngukumbuye. Reka. Ndetse be kutabunganiriza bite? Cyane kumva nanakuganirije nyine, nuko uyu munsi nari napanze kugucurangira. Oya, ariko Sinabicuranze neza. rwabinkoreye nabishimye. Cyane. Sebere, baba ari abantu ugize, hari abantu ugize utumira bazanura. Buriya bari ku mupira zabo, buriya ntawamenye. Tubibone turebe, ariko se ubundi hari abantu baza muri iki hano? Nanjye ubundi numvaga turi hano turi twenyine nyine, nta bandi bantu watumiye. Ntabwo nigeze numira, ahubwo nuko nyine mbona nabo bafashe ibyicaro hariya. Ahubwo ndi kwibaza ni iki kibazanye hano kangaha, nari nzi kandi njye nawe twenyine. Iwe, mbega ahantu heza we! Hano hantu harura amahumbezi, sha, ni heza cyane. Ahubwo se hano hantu ko nabonye abandi bantu hari haruguru hariya? Bishatse Bariya kuvuga se. yuko hano hantu habera iki? Hari umukobwa n'umuhungu na hariya ruguru bicaye hariya ruguru. Bari gukora iki koko? Ndababona, ariko rero nawe ibyo ntibikureba. Ubu reka turebe ibyacu. Rega hano hantu ni ahantu heza ushobora gusohokana umuntu. Buriya nanjye nagusohokanye kuko nari mpakunze, wasanga nabo barahakunze. Nyine pe, wakoze uko hansohokana, ariko nyine buriya bariya bantu bashobora kuba bafite icyo baje gukora, natwe twaba twaje dufite icyo twaje gukora, buri wese nyine arebe ibye. None se ushobora umeze ute? Bimeze neza rero, gerageza ugire santima, ariko wowe Shamba nyine nari reba. nkumbuye ako shamba. Nari nkukumbuye. Ubundi kuki utajya umpamagara? Bireba uzi ko banicaye. Kweri. Hano hantu nari nahishimiye, ariko nyine ndumva ntangiye guhinduka. Humura, wenda nyine baragera aho nabo nyine bibacange bagende. Numvaga turi hano turi twenyine. Kabisa, nanjye ndabona ko ndi kwibaza impamvu ikintu gitumye baza hano ni ikihe buri. Baranicaye. Ko banicaye kweri. Chérie, urumva impamvu najya nguhamagara? Hari igihe nguhamagaye nkumva ntabwo telefone yawe iriho. Rero ahubwo ni nayo mpamvu natekereje ko mfite telefone ebyiri. Ndashaka kuguha agatelefone gatoya mfite. Mu minsi iri imbere nimbona amafaranga nzaguha n'akandi kanini nyine igezweho, iri smart, sibyo? Je t'aime beaucoup. Ndetse nkaguhereza urebe ukuntu kameze nyine. Ubu uragakoresha muri iyi minsi kugira ntazongera kugenda kukubura nabi. Oh chérie, merci Wow, beaucoup. si Oh, wowe, si urakoze. wow. Urakoze chérie. Urakoze cyane, siko birantangaje. Ubwo nyine ngiye kuzanguhamagara buri uko ngushatse, nkuhamagare nkubone. Merci nyine, turakoze cyane. Sha chérie, biretse rero ndaje, ngiye haruguru gatoya. Ndagiye. Ndagiye, Oya, si ndaje. buretse. Ugiye Ngiye se bigenze haruguru bite kwihagarika kandi? gatoya, ndaje. Uratashye se? Oya, gatoya ndaje, hari ahantu Ehe. ngiye, uretse mu kanya. Gusa ahantu kutahazi, ubwo mu by'ukuri werekeje he? Oya, ngiye hano ruguru gatoya, sorry kabisa. Ndaje. Kanegereze ndebe da. Se uyu chérie wanjye we koko kumva mbona wagira ngo ntabwo birimo neza. Ariko bimeze bite? washyano we wowe. Washya n'uwe bigenze bite se kandi? Atangiye no gutukana se? Kaze ndebera. Washyano. Ni wowe nyiri kubwira, wowe uraza ugasanga. Umva mukobwa, ndakwiyamye n'undi munsi n'ikindi gihe. Uyu muhungu ntabwo wakanditseho. Umwana uri kumurika inkoni. I don't want peace. Byararangiye, ihangane. Ariko reka mubwiye, ngiye gutuka turiya mukobwa ukamundenza ungendaho igihe cyose, wazamubwiye bakareka kungendaho, akareka kungendaho. Okay, naribi ibyo anyereye birangirira aho, menyere n'uriya mukobwa w'inshinzi umeze kuriya Ntabwo wawa. ari inshinzi. Ngo ngwiki, namukubita. Ariko ubundi Ntabwo nishinze. Mwamuretse mbabazi, ubundi muri gupfa. Ese wowe ibyo birakureba? Ibyo ntabwo bikureba nawe. Ibyo turi gupfa ibyo. Ubuse ko mwari mwicanye? Icyo ni ikinyabupfura koko. Chérie, twigendere, wa mwaku Mwanze kumbwira. n'amacinya gatuza. Natwe katugenda ariko. Mwanze kumbwira icyo mupfuye. Ese ubwo wowe koko? Mbega abana. Reka n'uriya mukobwa w'inshinzi umeze nawe. Muba mwanze kumbwira ikibazo, umwe afata undi, afata undi. Ubundi se hari ubufasha twigize tugusaba? Mbega abana Mugende. b'iki Muragatumba. Mbega abana b'iki gihe. Reka bagende, dore abakobwa bo muri iyi minsi. Nawe ngarazi. Sha ewe wakubyaye yaherekeje abandi. Ketia we, Ketia. Ni ibiki se kumamagara aho ndi ubu wihaye? Ubwo se Keti, ko mba numva mukuru wawe aguhamagara ukamwihorera, bite? Mama, ariko nawe ujya ureka. Aho guhera nijoro ndi kubona mwembi babiri ntazi ikibazo mufite. Oya mama, Ketia Byagenze. rwose asigaye asuzugura cyane, asigaye agira agasuzuguro. Keti, ni ukubera iki? Yagusuzuguye ateze? Mama, asigaye agira agasuzuguro, nanjye ubwo simbizi. Aho Keti nzi ko atajya agira amafuta, ahubwo wowe. Mama, reka Mbona ntazi nkubwire, ibyawe. Keti asigaye agira amahane n'ahahandi asigaye agenda ntuka mu muhanda, ibaze. Mu muhanda? Ariko nijoro ubundi ko mwatashye bwije, mwari muri? Mama, sinzi aho Keti yari ari, ariko njye hari ahantu yari. Mama, wakubwira ibintu byabaye uyu mukobwa. Yehe, mwakoze iki ko n'abaturanyi numvishe bavuga ngo mwatukanye? Hari habaye? Ibyacu ni birebire. Turaza kukubwira, uretse mu kanya. Kandi mwa bakobwa mwe, muzanzanira imbwa yiruka muri uru rugo. Na mama, Keti asigaye agira agasuzuguro kenshi cyane kandi katarenze, karenze Ariko ye, cyane. Ha, nzaba mbabona mwawe buri munsi, sinzi iyo uba ugiye. Sinzi ngo muba mucika mugenda mugenda mugenda. Dore Ejo nari mama nababuze n'ukeza bari muri reba neza. telefone, abari Mama, reka kugasaba, afite agasuzuguro kenshi. Ejo umunsi wose nari nababuze, mutaha bwije mu gicuku, nimba muba muri he byaranyobeye, ariko noneho narumiwe ngo n'abaturanyi usigaye batuka. Umva mama, ngenda kuyamye, ndeka nigenda. Uranyiyamye? Garuka hano, garuka hano, garuka hano muko, garuka hano. Nizeye ko utari butahe muri uru rugo. Abana ngo arazunguza amabona akagenda, we sikuriya mwana soni agira. Mama, ibyo mba nkubwiye. Asigaye yirirwa neza rubanda. Njyewe Mana yanjye, umwana arananiye. Ikigare agenderamo nicyo kizamukoraho. Ngo ejo yaratukanye, niko numvise undi gutambuka umudugudu wose wampaye urw'amenyo ngo abakobwa banjye baratukana. Ubundi muba muri mu biki? Sinkajya nkubaza uri muri izo telefone zawe, ubundi wabaye ute wowe? Mbwira, ejo yatukanye nande? Ko urumva inkuru yabaye umusozi ngo mwiriwe mutukanije, byagenze ute? Uriya mukobwa ko wamubonye nawe kuriya? Mukuru wawe arananiye, arananiye. Nuko atukwe, yatutse umuturanyi aramwandagaza. Ahantu hose nanyuze, umukobwa wawe, umukobwa wawe, umukobwa wawe. Ubusa agiye aya masaha, kandi mwubagiye. Ubu se dukora iki koko? Umukuru wawe aranze, arananiye. Ego komana, ubusa ubu ngubu noneho ubu ndakomanga kwa chéri wanjye, mbigenza gute we? Ubusa barimo raka nkomange numve nimba arimo. Akomana we, mfite ubwoba. Umunsi kandi numva utangiye kumpamagira urugi iki gihe, numva ashaka kurumena, akeneye ikira kamera. Kuko manga iwanjye habaye ikihe kibazo? Chéri, nose ntabwo no kuza kumubera, ahubwo uri kuza umbwira nabi. Ngo iki? Uri kuza umbwira nabi. Ubwo si uyobewe ibyo wankoreye? Noneho aka kanya nibwo wibutse yuko njye nawe tuziranye? Nari nje kugusaba imbabazi. Erega narabibonye ejo, narabibonye pe, narabibonye. Nari Ntabwo kugusaba nkeneye imbabazi, ufite aba ex twaganira bawe. ku kibazo Si bwo cyanjye ngubwo nawe. koko urumva hagati yanjye nawe kuko hari ikintu kirimo, utabeshye, uvugishije ukuri? Nyine reka dusabane imbabazi, twiyunge, birangirire ahangaha. Birangirira ahangaha. Wemeye kuza ahangaha? Yego. Koko? Nabyemeye, ariko nyine nta no kuzuza umuntu, uri kuza umubwira nabi nkaho mwirirwanye cyangwa mwararanye. Ariko ibyo nta kintu bisobanuye, nta kintu kirenze bisobanuye. Ahubwo wowe cishwa ahangaha, uze uvayo umbwire ibyo bintu neza, usobanure. Kinga neza ariko uru rugi. None se harya ngo uje kunsobanurira? Yego, nje kugusaba imbabazi nyine, nkakubwira ukuntu ibintu None se ubwo urakeka ndi bukumve? Urakeka ndakumva n'ibintu wankoreye ejo koko? Aya nta ibindi, agusaba imbabazi kandi ibintu biragenda neza. None urashaka iki? Kanze nkuzanira agatebe, ntacyo ubinsobanurire hano hanze. Hasi hasi twinjira mu nzu, nta kibazo. Oya, ahangaha no ndabyumvira hanze ibyo ushaka kumbwira. Wanjye nshaka ko Ndabyumvira. twinjira mu nzu akaba ariho tubivuganira. No. No. Hano hanze urumva biri bugende neza? C'est impossible, ibyo ntabwo bishoboka ahangaha. Uretse nguheze agatebe, ubundi bwo ndimo kukubwira menshi. Uretse nguheze agatebe, nta mpamvu yo kuza ahangaha. Icara ahangaha, ibyo uransobanura byose ndaza kubyumva. Ndetse nanjye nzana akandi, ubundi wimbwire neza numve niba utagiye kuba uri kuyata. Icara ahangaha, ndakumva. Nose chéri? Cyo ngaho ugira umunwa, ugire n'akanya maze uyabare twumve. Nje kugusaba imbabazi, umbabarire ibyo nagukoreye. Ngaho Nyine mbwira. nawe urambwira igisubizo cyawe, niba uri bumbabarire cyangwa Ya, n'ubundi se baravuga ngo usabye imbabazi arazihabwa, ariko azihabwa iyo biri ngombwa. Wowe nsobanurira, umbwire situation, ibintu bimeze bite? Erega Ubwo chéri, nawe reka umbwire. mbwire. Mfite murumuna wanjye, nawe mfite chéri. Murumuna wanjye aramunyangisha, arambwira ati: "Uriya muhungu rero mukundana agira discipline mbi, agira n'imico mibi." Natunguwe no kubona ejo bari kumwe. Mbese uriya yari murumuna wawe? Yego. Ndabyumva neza, ndasobanukiwe. Arangije nyine arambwira ngo mbona nyine bari kumwe, bari kwenjoyinga bari kumwe. Nicyo cyambabaje muri make. Kigatuma Ziko burya nanjye nahutse nkurakarira, ndabyumva. Ntabwo nari nzi ngo byagenze bite, ni iki kiri mu mutima wawe, ni iki watekerezaga, cyangwa se ni iki? Yego. Ni uko byagenze. Nuko Ndabyumva pe. Ahubwo nizere rero ko utakimukunda. Uracyamukunda se? Uracyamwiyumvamo? Oya, ntabwo nkimwiyumvamo nyine, ntabwo yakuruta urebye buriya. Si wumva ako kantu ni keza cyane? Yego. Ubwo rero Urambabaza. uriya nta nubwo yananduta erega. Cyane, Nzaguha ntabwo urukundo, ntabyo uzi, nzaguha urukundo. So, ubu nzaguha urukundo, ntuzagende, ntuzagende, nzaruguha gume. Kumbabarira pe, ndishimye cyane ku buryo utabyumva, ariko pe ndabona bwije cyane kuko nasize no mu rugo mbona bitameze neza. Okay, ubwo ndatashye rero, mperekeza. Yewe, nibyo pe, ndabona waje Mperekeze, bwije, ariko ndatashye, nawe nasize mu urihuse. rugo bitameze neza. Urihuse, ariko ntari. Oya, nta kibazo, mperekeza, ubwo nzagaruka ubutaha. N'ubutaha muhawe. Oya, nta kibazo. Ayiga mana we, izi nkundo zizadusaza pe. Se uriya mukobwa buriya yari akwiye imbabazi cyangwa nuko namwirundumuriyemo wese? Ariko rero Ariko se buriya uriya muhungu ko amusabye imbabazi kandi njye nkaba nigiriye kwirebera ikindi gitipe, mubeshye ko ntashye, shaka nigendere nyine.